Umunya Eritrea Henok Mulubrhan ukinira ikipe ya Green Project Bardiani niwe yegukanye agace ka Munani ka Tour di Rwanda ahita anatwara Tour di Rwanda ya 2023 kuri iki cyumweru tariki 26 Gashyantare nibwo hakinwa agace ka Munani gasoza Tour di Rwanda y'uyu mwaka kanyuze mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali hari ku ntera y'ibirometero 75 na metero 300 Perezida Kagame numwe mu bitabiri isozwa ry'iri siganwa mpuzamahanga kuri Canal Olympia. Mbere yuko aka gace ka nyuma gatangira, Henok Mulubrhan akaba yanganyaga ibihe na Walter Karzoni wa Q36.5 Pro Cycling Team ndetse n'abandi bakinnyi bari mu Muhoza Erike ukinira bike yo mu Budage bari bagifite amahirwe yo kwegukana iri siganwa. Abakinnyi bari imbere bakomeje gucungana mu gice kinini cyaryo kimwe n'abandi barimo Reserf William Junior wa Quick Step Sudan wari hafa aho ngaho akaba kandi yarakurikiwe n'itsinda ryari ririmo Yeman Dawit wacitse mu birometero 4 bya nyuma aba bakinnyi bari imbere bakomeje gucungana mu gice kinini cy'isiganwa kimwe n'abandi barimo Reserf William Junior wa Sudar Quick Step wagize ikibazo kigari mu birometero bya nyuma ubwo abasiganwa bazamukaga ku musozi wo kwirebero Henok w'imyaka 23 wari wakomeje kuba hafi mu itsinda ryari rikurikiye Yeman Dawit wacitse mu birometero 4 bya nyuma akaba yatanze abandi kugera kuri Canal Olympia akoresheje amasaha 2 iminota 4 n'amasegonda 52 uyu munya Eritrea yakoresheje ibihe bimwe n'abandi barimo Joseph Peter Bakmo w'ikipe y'igihugu y'Ubwongereza Victor Doraparte wa Total Energy ndetse na Reserf William Junior wa Sudar Quick Step na Walter Karzoni wa Q36.5 Yeman Dawit wa Bike Aid akaba yasoreje ku mwanya wa gatandatu arushwa amasegonda 5 mu gihe Man Kent ukinira ikipe y'igihugu ya Afrika y'Epfo yasizwe amasegonda 8 ku rutonde rusange Henok Mulubrhan yegukanye Tour di Rwanda amaze gukoresha amasaha 28 iminota 58 n'isegonda 1 ibihe anganya na Walter Karzoni kuba bakinnyi ba mbere banganya ibihe bikaba byatumye hitabazwa itegeko ry'impuzamashyirahamwe y'umukino wo gusiganwa ku magare ku isi rivuga ko hateranwa imyanya bagize mu duce bakinnye kuva isiganwa ritangiye mbere y'aka gace ka Munani ku giteranyo Henok yagize imyanya 48 mu gihe Karzoni yagize imyanya 50 kuba uyu munya Eritrea yabaye wa mbere byahise bimuhesha kwegukana Tour di Rwanda ya 2023 Umubirigi Reserf William Junior ukinira ikipe ya Sudar Quick Step akaba yasoreje ku mwanya wa gatatu arushwa isegonda 1 naho umunya Espagne Victor Doraparte wa Total Energy akaba asigwa amasegonda 4 Henok Mulubrhan yabaye umunya Eritrea wa gatatu wegukanye Tour di Rwanda kuva igiye ku rwego rwa kabiri n'igice kimwe mu 2019 abandi batwaye iri rushanwa ryabaga ku nshuro ya 15 kuva ribaye mpuzamahanga ni Merawe Kudus wabigezeho mu 2019 ndetse na Natinayer Tesfazion watwaye Tour di Rwanda 2020 ndetse na 2022 mu mwaka wa 2021 Tour di Rwanda ikaba yaratwawe n'umunya Espagne Christian Rodriguez Martin washiniraga Total Energy yo mu gihugu cy'u Faransa kwabonye umwanya wo gukangurira abakiriya n'abatari abakiriya kugana cyangwa se gukoresha serivisi zitandukanye za Koje Bank rero byabaye ubutumwa bwiza ko bwasanze ko dufite gahunda cyangwa se ubukangurambaga twise tugendana na Koje Bank twatanye mu kwezi kwa kabiri aho urukangurambaga bukomatanyije kuko ntago bureba abakiriya gusabwa bwarebaga burareba n'intumwa za Koje Bank naho rero abantu bose ufite konti muri Koje Bank cyangwa se na konti umuntu wese yasinzirije cyangwa ari dormant akaba yayifunguza cyangwa se akaba yikangura kugira ngo abashe kubona serivisi zitandukanye za bank haba kubona serivisi z'ikoranabuhanga ya makarita ya Mastercard cyangwa Smart Cash hari gukoresha mobile bank kugira ngo umuntu ajye abasha kwihereza serivisi igihe cyari cyo cyose haba ninjoro igihe ashaka kugura umuriro cyangwa n'izindi serivisi kugira ngo amenye amakuru ya konti ye ndetse no gukoresha internet banking ku bigo bitandukanye kugira ngo nabyo bibashe kubona serivisi zinoze rero nk'ahantu henshi twagiye tujya zahuye Rubavu na Musanze urabizi haba ibigo byinshi by'amashuri by'umwihariko no mu mujyi wa Kigali hari ibigo byinshi bitandukanye by'amashuri twabazaniye uburyo bwa school gear ni uburyo rero ikigo
gikorana na Cogebanque banki gihabwa ku buntu aho umwana cyangwa se umurezi yishyura amafaranga y'ishuri mu buryo bwihuse kandi bworoshye aho ushaka ukanda akanyenyeri 700 urwego ukashyura service icyo kigo kikahita kibona ubwishyu muri system ushobora no kwijya ku ishami rya Cogebanque ukishyura ushobora kujya ku agent nabwo ukishyura none ntukabona service zinoze kandi kiza cyaskurgia ni system ikomatanyije kuko iguha iha icyo kigo uburyo abanyeshuri kumenya abanyeshuri baje abanyeshuri bishyuye uko ibitabo byabo muri library zabo wagisoye ninde bagifite numva ngo ubona service nyinshi iyo bashaka kohereza inama message kuba ababyeyi hari inama z'ababyeyi ibi byose babikora ni system ikomatanyije rero ikindi nuko twagiye tuganira cyangwa se duhura n'intumwa za Cogebanque kuko muri ubukangurambaga nabwo nabafatanya bikorwa twizera kandi twarahisemo kugira ngo badufashe urugendo aho bashobora gufungura konti twiteza imbere ni konti itagira idakatwa umufuragiro wa buri kwezi ikindi bashobora kohereza no kwakira amafaranga ku giciro kiri hasi utasanga kuzindi serivisi cyangwa se abandi bantu bohereza amafaranga rero nibabagane kuko ni intumwa nziza kandi tuba twizeye kugira ngo zirutange serivisi nziza haba kwibagirwa inguzanyo dutanga mu buryo butandukanye haba ku bakozi haba se ku bigo bitandukanye mbese nibagane Cogebanque tubahe serivisi itandukanye kuko kugendana na Cogebanque bivuze mu buryo bw'inguzanyo mu buryo bwo kuzigama mu buryo bw'ikoranabuhanga rero nibatugane rero gusoza ituro di Rwanda turikwibutsa abakiriya cyangwa se n'abatugana ni gute umuntu yatsindira bino bihembo twavuze bya moto amagare amafaranga ku mukiriya rero gisabwa no gukoresha konti yawe neza koresha konti yawe ushobora kubitsa amafaranga ushobora gukoresha imiyoboro yacu ikoranabuhanga ushobora no gukoresha serivisi yo kuzigama iyo ari yose gukomeza kubikoresha kenshi biguhesha uburenganzira bwo kuba wahabwa ibihembo bitandukanye birimo amamoto amagare n'amafaranga n'ibindi bikoresho byo mu rugo kuba agenti cyangwa ku ntumwa za Cogebanque nabo ntibibagiranye kubera ko muri ubukangurambaga ntago wabibagirwa ntiwabasiga ntiwarenze ingoye kuko nabafatanya ibikorwa bacu bakomeye rero mu gihe cyo kubashimira nabo muri iki gihe twavuze ko umuntu wese mu agenti uzabasha gutanga serivisi neza no kuvuga gukangurira abantu kugana Cogebanque no gukoresha serivisi za Cogebanque nawe azabona ibihembo bitandukanye muri amezi abiri harimo amafaranga ibikoresho bakoresha bigezweho mu kazi kabo ka buri munsi muri Tour du Rwanda 2023 igihe sports ikaba yaraherekejwe n'abaterankunga batandukanye ndetse n'abafatanyabikorwa bacu barimo banki nyarwanda y'ubucuruzi Cogebanque twajyanye kandi na Prime Insurance Bera Flowers Rwanda Form Techno Market ndetse na My Soul